Ndabifuriza ibihe bigeze mwebwe tubana kuri YouTube channel All Manenga Update, mukore subscribe muyikandeho ndetse mukore like kuri video kugira ngo YouTube ijye ikora recommendation video igere ku bantu benshi. Ikindi mukore comment ibifunguye, ufite igitekerezo, ufite icyifuzo, inyunganizi, comment bifunguye ukagira icyo utubwira. Icya gatatu ari cyo cy'ingenzi kurusha ibindi, niba utari mu group WhatsApp All Manenga Update ho uri murahomba cyane, kuko link buri video ngozi biri mu description y'video ugahita ujoininga iyo groupe n'ubureba muri link uraza kuyibona. Mining zo murabizi ko ariyo nzira yacu, dore zose ni mining ndi kukwereka. Harimo iyo udafite ushobora kunyandikira kuri WhatsApp ukambwira uti ino mining nayo mfite yimereze, nkayiguhereza ibintu bikagenda neza cyane. Ngarutse kuri mining yitwa PLDT. Iyi mining ya PLDT murabizi ko gahunda ihari ari uko ku itariki ya kangahe igomba kuribwa. Ni ibintu muzi mwarabimenyereye, ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 11. Ubu tuvugana turi ku itariki 27. urumva ko hasigaye iminsi mikeya ikajya ku isoko, ndetse countdown murabona ko bagenda bazikora. Ubu mukanya barasohora yuko hasigaye iminsi 5, niko bagenda nyine babikora. Murabona ko countdown kuri X yabo bagenda bayikora, muriko murabibona, dore 6 ubu mukanya 5 irabiriho, ibintu bimeze neza cyane. Iyi mining rero batweretse ko izarunshingwa kuri decentralized exchange, ni exchange zikorerwa mu ma wallet cyangwa se mu ma browser zitameze nka uko tumenyereye za Binance, za OKX n'ibindi. Rero iyi exchange bavuze izarunshingwa ya PancakeSwap, muriko murabyumva. Abantu benshi hari n'abari bagiyumvishe bwa mbere, hari n'abatari basanzwe bazi uko bikorwa. Ubwo rero ndavuze ngo reka nkore video mbere yaho kugira ngo nibigera kuri iyo tariki ya mbere kuri ino saa ya saa 6 hatazagira umuntu baza ngo bikorwa bite, cyangwa se video nkayitanga ibintu byatinze. Ubu bizi ubikora hakiri kare, ubikurikirane umenye ukuntu byose bikorwa step by step. Ikorerwa muri browser, ntago bisaba ngo ukore registration ngo ama email na password. Nabonye hari ababimbaza muri groupe bambaza ngese ngo waduhaye ngo link, ntago bikenera ama link yo gukora registration na KYC. Oya, wallet yawe irahagije. Niba ari MetaMask, niba ari Trust wallet, niba ari OKX wallet, niba ari Bitget wallet, ibyo birahagije. Ubwo ibyo usabwa gukurikirana ndabikubwira byose muri no video. Niyo mpamvu nyikoza hakiri kare kugira ngo ubyige umenye uko byose bikorwa step by step, ubundi ntuzagire ibintu byinshi ubaza igihe coin zabigiye kujya ku isoko. Hazaba gukora claim, wenda akavidonza agakora ku buryo cy'umuntu akora claim, kugurisha byo sinzirwa mbikora kuko video ndaba nayikoze mwere kugurisha bikorwa byose step by step. Twagiye, uraza kujya muri wallet yawe, niba ari MetaMask, niba ari Trust wallet, aho uzabikuriza. Turiko turabyumva kubikura ni ibintu biri simple. Reka nze wenda nabyo mbibereke, nuvango nabyo reka mbibereke muri no video. Sinzirwe nkora video ngo njya kuyobora abantu, nzabibutsa ko isaha zageze ubundi ibintu bigende neza cyane. Nuvango uzajya kuri PLDT handi ugirira gute wa miningiye, niho bizabera. Handi wagiye mining nyine ukora mining buri munsi niho nubundi bizabera. Nuko murabyumva, murabona ko hasigaye ya minsi 5 nababwiraga kariyo isigaye nkora no video. Nuvango uzahabwa, reka mbanze nkore authenticate kugira ngo ibintu byanjye byose bizemo neza mbibereke. Confirm. Ubwo nyimara gukanda confirm wallet kijyamo hara hejuru, ubwo ndabyemerewe. Nuvango werekwa coin zawe, ino buto bakwereka coin ufite kuri balance zawe zose uzazihabwa uko zizaba zingana kose. Ubundi bakakwereka ngo claim. Hano hano hazaba hasa ibara rigaragara ko gererutse, ugire gute ukore claim. Gukora claim hano n'ubuntu, nongere mbibasubiriremo, gukora claim hano n'ubuntu, nta kintu kimwe bazigera bakwishyuza. Gusa nongere mbibibutse mbere yuko nangira kubayobora, biragusaba ko nibura uzashyiramo hano network ya BNB muri MetaMask yawe, cyangwa se niba ari Trust wallet, niba ari OKX wallet, niba ari Bitget wallet, uzashyiramo BNB Smart Chain. Umaking sure ko wamaze kwadinga contract address ya PLDT iriho. Murabona ko nayadinzeho video narayibakoreye, ugomba kuba warabikoze. Ikindi nibura mbivuze hakiri kare, gura BNB zirimo nibura $0.5. Ibyo mbivuze hakiri kare kugira ngo nibura ube witeguye kuzakora amaswap. Ibyo byose bizasaba BNB. Murako murabyumva, bizagusaba ko nibura ufite utwo tu BNB ni 0.00 n'utundi duce. Uriko byumva, nibura ugura tuyimo 0.5. Niyo mpamvu mbivuze ko hakiri kare, mbikoza hakiri kare kugira ngo mbabwire ngo muri group ya WhatsApp ndaza no kubabwira iyi box ndabamari, ukanyandikira ukambwira uti mereza BNB ndazibagurisha, ndazibaha nta kibazo. Uzigure zibe ziri muri wallet yawe, uzifashisha niba ari OKX wallet, niba ari Bitget wallet, zibe zirimo. Nongera bikwibutse gukoreyiminga hano muri mining. Zino coin zacu ziza muri MetaMask yawe cyangwa se Trust wallet yawe kuri wallet, ntago bizigera bigusaba n'igiceri cy'icumi n'ubu n'ugukoreyiminga. Ariko igihe zaba zamaze kugera kuri balance hano uzibona, wakwa kundi ufungura nka Bitget wallet ugahita uzibona hano kuri balance zahageze.
ntago uzigera uzigurisha ngo ubone amadolari yawe cyangwa se ibindi bintu byari byo byose ushaka kuzahinduramo udafiteho BNB, kuko turi gukoresha blockchain ya BNB. Ubwo uzatugura udushyiremo hano muri wallet yawe, tube turimo nibura turimo 0.5. Impamvu mbavuze ngo 0.5, coin ku isoko murabizi ukuntu ziba zihindagurika. Coin ushobora kuyigura ubwo none irimo 0.5 mu kanya gato cyangwa ukuntu irimo 0.1. Rero impamvu mbivuze, hari igihe ushobora kugura nka 0.1, icyo gihe cyazajya kugera nka coin yamanuka ukajya kubona noneho nizo ufite nizanakora nta n'ikintu kimwe zakora. Ubwo rero gura twinshi ube witeganyirije, kuko niyo twasigara nkunda kubabwira kugira ngo uburi ibintu byasaguka. Uri kubyumva, zigure nizisigara wenda ukoresheje 0.02, izo 0.03 zisigaye wanazibika wazanikoresha n'ubutaha, cyangwa ukanazibika ukazigarura muri wallet yawe, muri exchange yawe n'ibindi byose, ibintu bikagenda neza. Ubwo iyo ni ingingo ya mbere. Biragusaba BNB, ndahari inbox kugira ngo izo usaka zose nzaziguha, ibintu bigende neza cyane. Waba uri umurundi, waba uri umunyarwanda, hari n'abafite ama USDT ariko batazi uko bikorwa, ndahari wayama ayo ma USDT nkagukonfatira, ubundi nkagusubiza ibintu bikagenda neza cyane. Ubwo iyo ni ingingo ya mbere yo gukureyiminga tuyivuyeho. Twamaze gukureyiminga ndetse na za BNB zacu turazifite, ziri kuri twamaze gukora claim BNB turazifite zo kuza kuba nka gas fees. Ubwo twageze ku munsi wa listing nyine, twamaze gukureyiminga coin zawe 100 urazifite hano kuri balance, ndetse na gas fees urazifite. Muri hangana video iraza kuba ndende, ariko nyine ibandende kugira ngo ibayobore, nago ari nge ubigira mu ruhame. Turasoje. Ubwo wamaze kukureyiminga ndetse ufite BNB, urahita ujya kuri browser yawe. Twagiye hano browser n'ubundi. Iyi browser rero niho byose bibera, abakoresha OKX wallet ho ureba handitse ngo discover kuri browser yabo, aho handitse ngo discover, ndetse no muri Bitget wallet ni discover, no kuri Trust wallet ni discover. Urahareba uhakande ujye muri discover cyangwa se muri browser. Nugeramo rero urafata tab nshyashya, kubera ko nyine urabamaze gukureyiminga PLDT. Ubwo biraba byarangiye, website ya PLDT urabibyayo wayisoje. Uri kubyumva, tugiye noneho guhita tujya mu gukora swap n'ibiki byose. Wibuke ufiteho BNB zihagije, ndetse wamaze kugira gute wamaze gukura claim coin zawe ziri kuri balance. Twagiye ukigera muri MetaMask muri browser cyangwa se Trust wallet, uraza gusacinga kwa kundi dusacinga hari abira birimo hejuru hariya, urabikuramo. Mu kubikuramo ubundi dore ukuntu wandika kugira ngo mubisobanukirwe. Uzandika uti pancake, muriko murabyumva, pancake swap, uri kubyumva .finance. Ubundi ni gutya babyandika, byanditse nabi finance gutya mbyanditse pancakeswap.finance. Hano ndabona zije mu nyuguti nkuru hamwe, reka mbanze bihindure pancake mu nyuguti ngufi, mu nyuguti ntoya, pancakeswap.finance /finance. Iyo ubishatse ubundi bahita banaguhereza browser yayo, kuko ibyo usacinga baba basanzwe babifite, ugahita uyikandaho. Dore ngiyi muriko murayibona, bahita bayiguhereza ukayikandaho. Iyo umaze kuyikandaho rero urindira gato bikagera gute, bigafunguka. Wibuke uri kuri blockchain ya BNB, wamaze kuyiswitchinga niho biri, uri kuri blockchain ya BNB. Ukigera muri wallet yawe rero, hano ubu gutya ino screen muri kureba, wamaze kuhandika ngo pancakeswap.finance, haba muri OKX wallet, haba muri Bitget wallet, haba muri Trust wallet, haba muri MetaMask wallet, mwese muhita mugira screen imeze kimwe gutya, byose bihita biza bisa gutya. Uri kubyumva, uze kujyamo nawe ubigerageze urebe. Numara kugeramo gutya rero, mbere na mbere ubu ngewe hano murabona ko ihita yijyanamo, kubera ko mba nabikoze. Hano bagusaba guconnecta wallet aha hejuru, muriko murabibona. Wenda reka nkore disconnect, nongere connecting mubibone. Nuvuga ngo disconnect iri hehe, ndabona nemo ndayibonaho ngo mite nkora disconnect, ubundi ngo mubibone. Ariko wowe barakwereka guconnecta wallet hara hejuru. Mu guconnecta wallet rero nyine baguhereza ka message, ugakanda kuri confirm, ubundi maze guconnecta wallet yawe hahita hazaho gutya bimeze muri kubibona. Harahita hazaho nyine kano gatwe ka MetaMask, niba ari Trust wallet haraho uhitamo nyine bakora bikwereka. Uri kubyumva, kanda connect wallet bagahita bakwereka ese ni muri Bitget wallet
bazanaho karakanuza ka Bitkit karagasho ka Bitkit. Ese ni OKX wallet kakazaho karakanuza ka OKX. Niba ari MetaMask kano gatwe kazaho ukabibona ko wowe uhitamo nyine aho uri bujye bitewe na browser urimo urakoresha. Wamara kwihitamo ugakonfirma ako gatwe gahita kazaho kakwereka koko wamaze gukurodinga, ndetse hari n'abakubona wallet hakazaho wallet address ya wallet address ikaba ariyo izaho hariya. Ikimara kugenda gutyo rero kubera ko kuri blockchain ya BNB uraza kuyibonaho hano BNB, ndetse hano hasi harabane harimo indi coin runaka, usibye ko nabonye bakunda kuzana mino cake. Ibyo nta kibazo kibirimo, nta kibazo. Ubwo rero mu kugurisha ukuntu bihita bigenda, BNB urazifite, PLDT zawe ziri kuri balance, wamaze guconnecta, wamaze kugera muri PancakeSwap. Hano nta bindi bintu by'amarogin bya email na password basaba, oya nabyo. Uraba wagezemo uconnect wallet, numara guconnect wallet hano barakwereka BNB, muriko murayibona barakwereka BNB, aha, ndetse hano barakwereka indi coin. Ubwo nibyo tugezeho. Gas fees urazifite. Ikintu uhita ukora hano ni igiki? Uhita ukora icyo gushaka uburyo cyubona PLDT zawe kugira ngo zibe ziri arizo zijyamo hano, aha, like is this. Aha ngaha hariho hajya PLDT. Uti bikorwa bite rero? Ndaza urasabwa kuza kuba ufite contract address ya PLDT hafi. Ubwo nuvuga ngo nko kuri Twitter yabo hano murabona ko iriho, nge nzayibashyira muri groupe, nzabyibuka mite nyishyira muri groupe ku buryo uyikenda ahita yibonamo muri groupe WhatsApp uro na Petite agaba yahita yikorera copy. Uzana yibifata nayo uyizane tuko turagendana, cyangwa se wana yikopi uyitwaze, ibyo nta kibazo. Nurangiza hano urakanda kuri no BNB, aha uyikandaho, muriko murahabona uyikandaho aho kanganze, tuko turagendana. Ukimara gukandaho hano ushobora kudahita uyibonamo muri zino coin batanze. Urabona ko utafa no kuyibonamo nyine, murabona ko batanga bibiko nyine byinshi byagiye bironshinga kuri no blockchain ya BNB muri Pancake. Rero kugira ngo uhite ubone yawe vuba ari ushaka, uhita ujya dora handitse ngo search name or address. Hano rero uhita uhakanda ugapestingamo ya contract address ya PLDT. Muriko murabibona, ukipestingamo hariya utegereza akanya gatoya ihita iza. Muriko murayibona, dore ngiyi barayikwereka hano hasi PLDT ihita iza kubera ko contract address abari iya nyayo. Muriko murabibona, iyo yikanzeho rero wowe baraza kukubwira ngo import. Muriko murabyumva, ngiye kubera ko nari nabikoze, ngiye urabona ko ihitizama, ariko wowe barakwereka hano handitse ngo import wakande. Numara kwakanda irahita yizanamo hano hejuru. Murabona ko ubu tuvugana isazamo PLDT, ntabwo hari kuzamo BNB. Nyamara BNB Smart Chain murabona ko iri hasi hano PLDT kuri BNB Smart Chain, murabibona ko biriho. Ubwo bikimara kujyaho aho ngaho rero uhitamo na coin uri buswapinge mose ko mfite PLDT nyine hano hejuru, baraza kuma USDT, ese barama BNB ni wowe ubihitamo, ese barama Ethereum, ese barama izikeke uhitamo. Ubwo hano hasi nanone naho urahakanda nka kano kuri kano kano kaga fresh, muriko murahabona ugahitamo coin ushaka. Tuko turagendana. Ubwo reka mitemo, reka nswicinge. Ubwo hano uzahitamo icyo ushaka, wahitamo BNB uzayikandaho, muriko muragendana. Wazahitamo USDT uzayikandaho, wazahitamo Bitcoin wayikandaho. Ariko ibyiza ngewe mbagiriyemo inama ni bibiri, hitamo BNB cyangwa se uhitemo ama USDT. Ibyo ni uburenganzira bwawe, gusa ngewe ku bwanjye nge nzakoresha USDT kuko nge mbashaka ama USDT. Ubundi waragiza kubikora gutyo, hano uhita ubona umubare wa balance wa coin zawe ufite. Baba ukwereka variable balance, wandikamo hano umubare wizo ushaka kugurisha. Wazigurisha zose urabona ko hariho no gukanda max cyangwa se 20% byose, dore murabona ko bihari. Hariho gukirabo, washatse wahitamo 20%, washatse wahitamo 50%, washatse wakanda max, zose zigahita zijyanaho kuri balance uzaba ufite. Ubwo niyo uzaba ufite hano 1000 bazahita bazishyiramo, niyo uzaba ufiteho 2 nuko, nuzaba ufiteho 50 nuko, nuzaba ufiteho 100 nuko. Nguko mbikubwiye, uko mbikubwira niko bizagenda. Tuko turagendana coin zawe 100. Noneho ukimara kubikanda gutyo uzategereza gato bakwereke niba ari BNB bazaguha, bazakwereka izizava. Murabona ko birimo birarodinga, muriko murabibona. Ugategereza gato yabikarodinga coin zawe bitewe n'agaciro izabiriho, niba izabiri kuri $1 niba izabiri kuri ku bice 5 bitewe wenda nuko coin izaba yamanutse, niba izaba yazamutse ikajya ku $3. Ibyo byose nyine uzaba ureba igiciro cya coin zawe bazaba bamaze kugira gute kuguhereza. Ubu none hanga nyine impamvu muri kubibona barakwereka ko insufficient liquidity, nuvuga ngo ntago harajyamo liquidity ku buryo wagurisha. Ibyo bizakorwa nyine kuri iyo tariki ya mbere, uri kubyumva. Ariko ibyo ntago wizirwa ubibona, uzajya uhita ubona hano PLDT zawe kuri balance kuko wazibikuye, uri kubyumva. Uzishyiremo hari iyo mubare. Hano niba wahisemo ama USDT bazakwereka ayo bazahita baguhereza, hano niba wahisemo BNB bazahita bakwereka BNB bari buguhereze. Ubundi uzahita ubona hano ijambo ryanditseho swap, uhita ukora swap, izahita riza ahanga nyine hano. Ubundi hakabaye hazi iryo jambo ugahita wakanda. Tuko turagendana.
reka nkakureho mbibereke neza. Aha niho hakaza ako kajambo ugahita ugakandaho ka swap. Uri kubyumva? Ukimara gukanda urategereza gato nyine bigaswapinga, niba ari no gukonfirma transaction ukayikonfaminga. Iyo umaze gukonfaminga transaction rero za PLDT zawe ziba zamaze guhindukamo ya BNB cyangwa se zahinditsemo ama USDT. Icyo gihe bikikorwa ntago ukenera kwirwa ubibona handi. Iyo ugarutse hano kuri home yawe, niba ari muri MetaMask, niba ari muri Trust Wallet, niba ari muri Cox Wallet, niba ari Bitget Wallet, iyo ugarutse hano kuri home usanga ya makoyini ariho hano. Niba ari USDT tujya kubona za USDT zawe 50 zaje hano. Niba ari BNB zirimo bya bice birimo ayo madolari 50 uhita uzibona hano kuri balance. Niba ari ibiki byose bega coin zose baguhaye zihita ziza hano kuri balance yawe, nta handi hantu wirugu bishakira, zihita ziza kuri balance yawe. Uri kubyumva? Zikigera muri balance yawe rero, ibi byo ni ibintu musanzwe mumenyereye. Niba ari BNB uhabwa send, ibyo ni ibintu muzi, uragenda ukajya muri exchange yawe ukazana wallet address ya BNB ugakanda kuri send, ukazishyiramo umubare wa za coin ufite, ugahita ugira gute wohereza. Ibyo ni ibintu musanzwe mumenyereye. Ubwo iyo ni ingingo nzanye hakiri kare kugira ngo ibayobore, hatazagira umuntu umbwira ngo video ngo yatinze kutugeraho, ngo twagurishije nyuma. Dore video ije mbere kugira ngo ku itariki ya mbere nibigera uzabe uri tayari, ibintu byawe byose biri ku murongo neza cyane. Nongere mbigusubiriremo, kuzakureyiminga coin zawe uzivana muri hahandi twazimayeningiye uzishyira hano muri MetaMask yawe cyangwa se Trust Wallet yawe. Hano ibi byo kwadinga ko contract address video narayikoze narayibahaye, wakabaye wamaze kubyadingaho witeguye kugira ngo uzakore swap coin zawe uri murazireba. Icyo ni kimwe. Noneho mwongera ngakwibutsa ko kugira ngo za coin zawe za PLD tuzaba wahawe kugira ngo uzigurishe muri Pancake Swap, muriko murabyumva, bizagusaba kuba ufiteho BNB. Izo BNB gura izihagije nibura zirimo nk'ibice 5 by'amadolari zibe ziri kuri balance yawe. Nizisigara nta kibazo, nizinatanasigara nabwo nta kibazo. Uri kubyumva? Ariko umenye ngo ufite ibintu bihagije kugira ngo zikuburane, bakubwira hariya ugiye gukora swap bakubwire ngo BNB ufiteho ntago zihagije. Ari igihe wajyayo hariya bagahita bakubwira ngo BNB ufiteho kuri balance ntago zihagije kugira ngo wakora swap. Ukajya kubona ko notongeye gusituragoringa uhamagara umuntu ngo maye BNB n'ibiki kandi ubimenya hakiri kare kugira ngo ibintu ubikurikirane hakiri kare. Tuko twagendana ino video wishe mbere harimo ibibazo wazahura nabyo mbere. Niyo mpamvu ngo video nyikoze kare waza kunyandikira ukambwira ngo hano ngiye ko magira bikagenda gutya, nkaba nakubwira uko bigenza ibintu bikagenda neza kugira ngo itariki ya mbere nigera saa 6 hatazagira umuntu uvuga ngo ibintu ngo byananiye n'ibiki oya. Ibi niyo mpamvu tuba dukoze video hakiri kare. Muri hangana video yabaye ndende kugira ngo ibayobore nyine, nta kindi kintu tuba tuyikoreye no kugira ngo ibayobore uburyo cyugurisha muri Pancake Swap. Uri kubyumva? Murebemo byose biroroshye. Link si ikenewe, uzifashisha contract address ya PLDT, mberetse uburyo kijyamo, mbereka uburyo ki BNB zikenewe, mbereka uburyo ki wadingamo contract address narabiberetse, ndetse n'uburyo ki swap ikorwa byose urabibonye. Ubwo ahasigaye nuko uzahura kuri iyo tariki. Hari ikibazo wazahura nacyo nyine wanyandikira. Ikindi BNB uzikeneye guhera none ahanga nkwa zino video wanyandikira ukambwira nkaziguhereza bitewe n'izo ushaka. Hari n'abagura n'iza amadolari 5, hari n'abagura n'iza amadolari 10. Ibyo n'uburenganzira bwa buri muntu. Uranyandikira umbwire BNB nziguhereza ibintu bigende neza cyane. Kora subscribe n'ubu utarayikora, kora like kuri no video, kora share kuri bagenzi bawe, ubundi tuzahure gutaha muri video zo gutaha turebera hamwe ibindi, ndetse binakunze nazakora nakandi ka video gatoya wenda igihe runaka habaye hari ibindi bintu biri ngombwa ko duhita dukora. Ndabashimiye rero, tuzahure muri video zo gutaha.